Ibihe byiza abanyarwanda banyarwanda kazi amahoro y'Imana abane namwe ndabifuriza kurama mu kigano cy'uyu munsi podcast 250 nkuko tuganira ku ngingo zitandukanye umunsi tugiye kura ku muhanzi w'icyamamare waririmbye zimwe mu ndirimbo zakunzwe ubuzifatwa nka karahanyuze yakoze indirimbo nyinshi zakunzwe reka ducurange nk'iyi imwe muri zo kugira ngo twinjire neza umuntu yumva wari we Uyu muhanzi yitwa Auguste Mwite nawe no umwe mu bahanzi beza u Rwanda rwagize uyarembye indirimbo nyinshi zitandukanye zirimo n'iyi yitwa Wimfatanya n'akazi gusaye n'abayita ntajo teme inzari gutema mara aya n'abayita Wimfatanya n'irondo yanahimbye n'izindi zitandukanye zirimo nzoga iroshya uzaze na urore feza yarimbye n'indirimbo yitwa Umugabo w'umwambuzi wamfashe uko ntari umwari wanze umwarimu yaririmbye niyitwa Maria ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye uyu muhanzuro ni mwite nawe Auguste ubusanzwe yavutse mu 1955 ariko yatabarutse mu mwaka wa 2015 mu kwezi kwa karindwi yatabarutse azize uburwayi butunguranye yatabarukiye mu bitaro by'i Musanze ibitaro bikuru bya Ruhengeri ubwo yatabarutse afite imyaka 60 yasize abana batanu barimo abahungu batatu n'abakobwa babiri ndetse n'umufasha we uyu mugabo uri yahimbye indirimbo nyinshi zitandukanye kandi zishingiye ku nkuru mpamo ubundi cyere indirimbo za kera nyinshi ziba zishingiye ku nkuru mpamo umuntu yabaga afite ubutumwa ashaka kugira uwabwira niko guhimba indirimbo akajya kuri Radio Rwanda bakamufata amajwi agacuranga ubundi indirimbo ikazaca kuri Radio Rwanda uwo yageneye ubutumwa akazayumva niyo mpamo indirimbo nyinshi za kera ziba zishingiye ku nkuru mpamo aho umuhanzi aririmba ku byamubayeho cyangwa zigashingira ku nkuru umuntu yumvishe muri karitsiye yaratuyemo nyinshi muri zo zabaga zishingiye ku nkuru mpamo uyu mugabo rero nawe yaririmbye indirimbo zishingiye ku nkuru mpamo y'ubuzima bwe ubundi umuziki yawutangiye mu 1973 mu 1975 yagiye mu bajandarume aza kuvamo mu 1980 avamo yagiye gukora mu mahoteli atandukanye imwe mu mahoteli yakoreyemo yitwa Hotel de Diplomate yari hereye aho Serena Hotel iherereye kuri ubu akaba yarashinzwe umutungo wa restaurant yo muri iyo hoteli uyu mugabo rero yakoze umuziki kandi arakundwa ubusanzwe yabanje kuba muri Orchestre Recope avamo ajya muri Orchestre Umubano nyuma avamo ajya muri Orchestre Pamara iyi Pamara niyo yamenyekaniyemo ikaba yarimo abahanzi bane ariwe Auguste, Pascal, Marite ndetse na Rodrigue yayimenyekaniyemo cyane anahimbiramo indirimbo nyinshi zitandukanye zanakunzwe zirimo indirimbo Wimfatanya n'akazi cyangwa se ntajo teme inzari gutema mara yayisohoye mu 1990 iyi ndirimbo kandi ni imwe mu ndirimbo z'ibihe byose muri karahanyuze nyarwanda kandi kaba nimwe mu ndirimbo ze zakunzwe zizakomeza no gukundwa. Iyi ndirimbo yihimba yari ishingiye ku nkuru mpamo y'ibyamubayeho akiri umujandarume mu 1975 kugeza mu 1980 yari afite umukunzi ariko akabura uko ajya kumureba kubera akazi akaririmba agahinda yagize muri ibyo bihe abinyujije muri iyi ndirimbo akabwira umukunzi we ko agomba kwihangana kubera yuko akazi ariko kabatunze kandi nanone ako kazi kavuyeho ntabwo yaba kimubereye niko guhimba iyi ndirimbo akaba yaranayivugiyemo amagambo menshi akomeye harimo ijambo rivuga ngo nta rurabo rutoha rutuhiwe bishatse kuvuga ko n'urukundo kugira ngo rumere neza narwo rugomba kwitabwaho yanavugiyemo irindi jambo ngo ntajo teme mu ndi nzari gutema mara ubwo yarashatse kuvuga ko urukundo nibyo rugomba kwimirizwa imbere ariko nanone imikorere nayo ikitabwaho akaba yaranavuze n'irindi jambo rikomeye aho yavuze ngo akazi k'ubu kabonwa n'uwozereye reka tubanze twumve uko yabiririmbye muri iyi ndirimbo Mama
aha rero yavuga ngo akazi kubukabonwa n'uwozereye ubwo yavugaga inzuzi ubwo akazi kubu yavugaga yuko kabonwa n'uwateye inzuzi hanyuma zikanera ayo mpamvu yabwiraga umukunzi wati hangane rwose aka kazi sinakareka nshobora kudomoka nkaza kukureba ariko imbehe yanjye nkaba ndayubitse kandi ubwo ngubwo naba mbaye nkabihehe nta nubwo naba nkikubereye ubwo nabura byose nkayanga timenye nibitwa garuka rero kuri uyu muhanzi Auguste mwite nawe yahimbye indirimbo nyinshi zitandukanye zizakomeza kubaho iteka by'umwihariko indirimbo nta joteme mu ndi nzari gutema amara ntabwo izigera itakazi cyangwa kubakunze b'umuziki nyarwanda nibitwa garuka rero kuri uyu mugabo mwakoze kumva iki kiganiro.